wahoze ari umugore wanjye kwiyakira byaramunaniye. Yego. Aramunanira pe. Mfata umwanzuro wo gutandukana nanjye. Nari ndi i Burayi. Yego. Inkuru ibingezeho ngo umwana wawe yitabye Imana. Jesus Christ. My G. Bro. Ibintu biri kumbaho. Bro. Nibi birabaye. Ya guys, ngo murabibonye rero ntago nje hano ngo nje gukina cyangwa nje gutinda muri byinshi, nje kuvuga kuno y'amana mubona ko ari mu gahinda. Y'amana mumenyereye nk'umuntu wahuye n'ibibazo cyane, muramuzi ko bagiye batangaza ama video yiwe n'umugore wiwe bari gukora iby'abakundana. Y'amana rero njanga ngira ngo mbashe kuba nakumenyesha ati se y'amana ibibazo ari kwana byo ni ibihe, mbe nakuvira imva n'imuvano nkubwire byinshi cyane kuri y'amana biri kumuvugaho cyangwa biri kumuha muri no misi. Ngira ngo y'amana ubutuvugana muri no misi, y'amana ntaga kiri kumwe n'umugore wiwe. Muri no video rero ugiye kumenya ikintu kiri gutuma y'amana atakiri kumwe n'umugore wiwe, mubwiye n'ibindi bintu byinshi cyane biri kumubaho byinshi kandi biteye ubwoba, nawe ubwawe wabyumva ukaba wababara cyangwa ukavuga ati y'amana aragowe. Mbere na mbere ko nangira kukubwira rero bantu kandi subscribe ku ino channel yacu, ariyo yanjye ariyo yanyu ariyo Iwacu TV show. Ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byinshi cyane binyura ku ino channel, ngira ngo mbategurire ibintu byinshi cyane byiza cyane. Reka dutangire dukomeza, nizere ko subscribe wayikanze. Mbere na mbere rero y'amana muramuzi nka iyo rizagwira Tereriyo niryo zina yishwe n'ababyeyi biwe. Uyu y'amana rero yagize agira utya na video ndabizi mwarazibonye abantu benshi cyane n'abatarazibonye, gusa mwumvisha amakuru yuko ne y'amana yaba yarasohoye video arimo aryamana n'umugore wiwe. Byaraterendinze cyane ahantu ku mbuga y'amana y'amana bananazamamaza y'amana, gusa abaje kwamaza izo video ngira ngo baje kugaragara murabazi, muzi ko arimo bita Pazo, ari we baje kujyana beef, aza gufata phone yiwe nyine izo video abasha ko yazishyira ku mbuga aramusebya. Uyu y'amana rero si ibyo gusa kandi byaje gukomeza ibibazo. Y'amana aza kugira atya we n'umugore wiwe babona ko ibintu mu gihugu bikomeje kubagora, yigira muri Amerika. Bagiye muri Amerika rero babayo, gusa ariko y'amana akaba yarafite umwana nyine we yaramusize mu Rwanda. Biza abasitari ntabwo bakunda kugendana n'abana, nyine abana barabasiga ko bashaka kwiryohereza. Ubwo rero y'amana yaje kugira icyo nyine bageze bari muri Amerika bajya kumva bumva inkuru ivuga ko y'amana umwana we yapfuye. Ngira ngo mwabibonye hano mu ka video y'amana rwose umwana we yari afite yaje gupfa rero bari muri Amerika kuko bari banapostinze bavuga ko kugaruka inahangaha mu Rwanda biri kure cyane batazagaruka, ariko bahise bagaruka igitaraganya baza gushyingura umwana wabo bari bafite uko yitabye Imana. Ubwo y'amana yaraje birashyingura umwana. Bamaze gushyingura umwana, y'amana n'umugore wiwe hashize iminsi mike cyane umugore wiwe ahita agira utya abwira y'amana ati ntabwo nkomeje kuguma kubana nawe kuko ibiri kukubaho ntabwo namenye impamvu nanjye ubwanjye nazabigenderamo. Umugore wa y'amana wagize utya abaragiye. Ubu tuvugana y'amana umwana we yarapfuye. Reba nawe biri kumubaho muri social media, ibiri kumuvugwaho ibyo byose, n'umugore we nawe yaragiye. Ubu y'amana ari aho ngaho aricaye ari kwibaza ati si ibintu biri kumbaho ni ibiki. Nje rero nanjye narapereje ndavuga ati y'amana uko biri kose ibintu biri kumubaho iwabo bamwise yazina ngo iyo rizagwira, dore ko y'amana asana indirimbo nyinshi cyane ziri kugendera ku buzima bwiwe, ko y'amana nyine ari mu gahinda cyane kabaje pici. Ntabwo abanyarwanda y'amana yego nubwo byabaye, ariko y'amana ntabwo ari we yari yatumye zira video zisohoka, kuko afite umuntu uri inyuma y'ibi bintu biri kumubaho. Afite umuntu uri inyuma y'ibi bintu, kuko ntabwo bishoboka ukuntu umuntu yamubaho kuri isi yose ikamumenya, igihugu kikamumenya, umwana wagapfa umugore akamwanga. Ubu y'amana ni umwe nta muntu afite n'umwe bari kugendana. Y'amana wari kuvuga ati ibibazo ndi guhura nabyo uko biri kose nakabaye mbwira abantu bakandinda, ariko ntabwo bandinda ngo bikunde, kuko na bodyguard ntacyo zakora ku bibazo biri kumva. Y'amana kugeza ubwo yatangaje kwa abantu mukurikira Irene aravuga ati uko biri kose nanjye n'igisigaye ibibazo biracyandiho, mwikwita kuri zira video ngo ibiki n'ibiki, ahubwo nge mukwiye kusengera kuko ndi mu bibazo. Y'amana ni kubwe yitangaje aravuga ati kuko ibintu biri kumbaho ntago bikwiye, nta nubwo bisanzwe biba ku basitari cyangwa ku bandi bantu runaka. Ngira ngo rero mbashimire rwose mwabashije kubana nanjye mu gihe cyose gitambutse, n'ubu tukaba tukibana. Muraba agaciro cyane. Ngewe ndi hano ku bwanjye rero nzambazana amakuru menshi ari gutrendinga cyangwa ibiri kuvugwa ku mihanda cyangwa ku mashusho